Mana we! Hasi ko izuba ryatse, wari uzi yuko hari abantu nzi ko ndi bwajye kureba umutipe tukajya gushaka akazi, none urebere mbyutse izuba ryavuye. Yesu! Reka njye njye kumureba kabisa. Ase ko ndeba nibagira urufunguzo, kabanza ndebe. Se ko ndeba hadakingikara? Mbona kure. Mwana we, uyu munsi nta kazi ndi bubone, ariko bizirwa bizigira. Hasi noneho ko ndi umusazi, uruzi ko inzu yanjye nataye nzi ko n'ibirahure byamenetse. She what? Nikingishijweho ngo ndakinze, ariko ibintu birimo ni bote n'igisurubeti gusa, nta muntu wabitwara, n'isafuriya naguze 1000. Ndagiye. Country Records. Dore se man. Ni sawa. Amakuru se? Amakuru ni fresh. Sha man, njye ndimo ndashaka akazi kabisa. Kazi se? Eh. Sha, nanjye byari uko nkabonye, nanjye byaba byiza. Mwese kama mubaza umutipe witwa niba ari ngo nde, niba ari DJ Pussy, niba ari ngo Fazo. Ah, Fazo. Eh. Ndumva muzi. Muzehe se man? Asa aba hano inyuma iwanyu, aba hano inyuma y'iwawe. Hano inyuma? Eh. Twari duturanye natazi ko. Ese nimba utuye nawe utamuzi, uri uw'inaha. Ka tugende ujye kwa nyereka. Ntarebe ducomoka. Twana tugende nayo. Ase man, ko ndeba uri kuncisha muri ngo byoye? Ni hano imbere ariko. Wewe gira ikibazo. Barambwiye ngo iwanyu muri babi. Ngambwira rero. Umva se, ni hano ngerekana icomokere. Nta kibazo, ugenda wowe, nje gukora ameza hano. Ntarebe. Sawa. Ntarebe tuzaza. Oh, ngo bimeze bite se? Sama. Ngo akazi se kameze gute? Akazi kameze gati? Ngenzanye n'urugero ngiye kureba ngo Ndabona we n'akazi wakitwaje man, njye ndabona rwose gahunda ari gahunda. Naguze turuwasa. Turuwasa ndabona rugikomeye ariko. Eh, none se? Nariba imana, akazi se ko gahari. None se tugende? Nyine we akazi, niba ushaka ko tujya gukora akazi karahari, nta kibazo twagenda, ariko sinzi ko hari hepfo kuko twaratinze bashobora kutwirukana. Reka akazi tuzagakoresha. None se man, ngiye ko inzara yenyeshe koko. Ariko se 100 inzara bira, wenda wabwira nkakuguriza se ngisa ejo ukazayambeza twakoze, ariko ibintu byo kuvuga ngo tugiye gukora iki gihe, reka reka. Ubwo rero se nyisa ndaza kuza. Sengisa nta kibazo, ngiye uze kuza ndayaguha. Kanye ni mu rugero rwanjye utaza kurugira ingwate. Nta kibazo wewe. Sawa. Gahunda ni gahunda. Ndagiye. Ntari. Calabash. As a nation, yeah. Isopro. Humura, wenda nshobora kuba nagusi. Ako se uyu munsi umwaka nawe ugiye kureba inshuti yanjye ngo akazi ngo natinze, ariko icyo yakoze ni umwana mwiza, angurije amafaranga 500. Ase ubu nzayamuha nkurikije ikira? Ariko nubwo nzajya ejo ku kazi, ariko nabwo azabyimenyera, njyewe nta nubwo nzanayamuha amafaranga 500.